Inshuti bakunzi b'ibiganiro nkunda kubagezaho bitandukanye kandi byiza, nizere ko mwongeye mwiriwe neza. Uyu munsi ngiye kubabwira kuri Oda Paccy wagarutse avuga ati maze igihe kinini ndabaretse muridegembya, nabaretse murigaragaza ariko nanjye ndagarutse muri hip hop yanjye nk'umukobwa uri mu bayitangije kandi wayikoze neza cyane. Yagize ati indirimbo ngarukanye nizeye ko ziri bushimishe abafana banjye kandi zikabanezeza. Ngarutse ngarukanye ingamba nshya, ngarutse ngarukanye imbaraga kandi ngarutse nje mu muziki wa nyawo. Ibyo ni bimwe yatangaje ubwo yagadikaga ku mbuga ze zose abwira abafana be bamwitegure mu minsi mike ko agiye kubahereza indirimbo z'umuriro kandi zaka cyane. Ese koko ibyo yavuze ni ukuri? Nimba ari ukuri se reka twitegure.